Mwiriho neza kandi camarade mugize RNMU members n'abandi bakozi bakora advocacy baza kudukurikira mu kiganiro gitegurwa na RNMU mura cyari kumwe na camarade Nkundimana Hobes as independent consultant on labor rights tuzagenda tuganira ku biganiro bitandukanye ariko muri iki cyumweru n'abahitiyemo ibiganiro bijyanye na advocacy and lobbying ubuvugizi dukora kugira ngo tugere kuri resulta yacu twifuza aho dukorera murabizi neza ko abakozi ni parti faible tuba dukeneye byinshi byo gusaba umukoresha byo gusaba leta kugira ngo igerageze kubishyira en place bidufashe kuzuza neza inshingano zacu reka tugaruke rero ku ntego rusange n'intego zihariye za plaidoyer icyo nababwira nuko ibyibanze intego rusange zo gukora ubuvugizi tuba tugamije mu by'ukuri ku developa competence na technique zanyu mwebwe le participant mu nkurikiye kugira ngo mubashe kugira capacité yo gukora ubuvugizi kugira ngo mube utiye mube mufite uburyo bwose bushoboka bwatuma mu realiza ubuvugizi bwanyu mu buryo buri efficace kandi nimwe muri strategies ziri dirab mu buryo burambye mukoramo ubuvugizi haba ku rwego rwa autorité competente haba autorité locale ndavuga umuyobozi wawe direct ku kigo ukoreramo haba ku rwego national ndetse même dans des institutions internationales compétentes et auprès même de la population ushaka kuvuganira rero turakenera ikigamijwe l'objectif général y'iki kiganiro cyacu mu gukora plaidoyer no kugira ngo ugire compétences ziri technique zituma ubasha gukora ubuvugizi neza intego zihariye rero twavuga ko mu byukuri no kugira ngo ugire uburyo uhagije uburyo bwa uhagije bwatuma ushyira mu bikorwa izi ngamba zo gukora ubuvugizi kandi kumenya neza bihagije approach wakoresha ni uburyo wakoresha buhari kugira ngo ukore ubuvugizi ngizo rero impamvu zihariye ni ukugira ngo mu by'ukuri tukutiye tugweze imbaraga tugweze ubushobozi tugweze mwaye zose zizi disponible kugira ngo ushobore gukora ubuvugizi turaba syndicaliste turaba membre de la société civile zitandukanye dufite aho dukorera turi mu association professionnelle atandukanye ariko nagira ngo ugomba kuba ufite ziriya skills zibanze ubumenyi bw'ibanze kuri plaidoyer n'ubumenyi bwihariye kugira ngo ushobore kugera ku ntego zawe ugomba kumenya uburyo utegura za strategies zawe zo kuba wakora ubuvugizi ni gute kandi winjira mu bikorwa by'ubuvugizi izo ni impamvu zatuma iyo nizo ni impamvu zihariye ziri specific zatuma ukora wigize inyigisho za advocacy niki kigamije kugerwa rero tubategereje mwiki mwebwe mubyukuri mudukurikiye tubakeneyemo capacité de développer et avoir analysé kuba wagira message utanga ziri efficace kandi zubaka zigamije impinduka un changement durable ou mesurable bigaragaza impinduka mu byukuri mu byukora byose tugutegereje iyo resulta kuba zafite capacité yo kuanaliza ibyo ubona nk'impaka nk'ikibazo ku kazi washobora gukorera ubuvugizi ngiki cyo tubakeneyeho kandi tubakeneyeho ubundi buryo mwashyira mu bikorwa mu kuganiriza les autorités que ça soit locale ou internationale bya bibigo ukoreramo bifite ububasha kugira ngo mubashe kunegosia nabo mukurikije principe cyangwa se les techniques za skills ya negotiation turimo tubabwira ikindi kandi no kugira ngo mugiremo uburyo buhagije namubwanye mushobora kwikorera usuzuma bumenyi ku cyo mwagezeho mu gukora ubuvugizi ibyo bizadufasha rero kugira mu byukuri le membre le camarade syndicaliste bari strong ubusobanuro bukerere ku lobbying ni pratique ya plaidoyer igamije kuzana mu byukuri ku influence urwego rwa rwo bose que ça soit gouvernement que ça soit autorité privée ou publique
kugira ngo buri muntu wese ashobore guhagararira abagenzi be hashingiwe kuko ugamije kwa mategeko runaka yahinduka kandi yategurwa en faveur y'abakozi. Ibyo byose tubikoreramo lobbying ni ikigamijwe mu fete no kugira ngo tuzane impinduka, nico lobbying igamije ni kuzana impinduka, kuvuganira abakozi bagenzi bawe kugira ngo habe changement yatuma haba impinduka, haba ku mategeko cyangwa se haba kuri politike zitandukanye zigamije kuzana impinduka aho ukorera muri organization yawe. Ikindi ni ugukora ubuvugizi mu by'ukuri buri ufite icyo busobanuye, bufite abuhagarariye un groupe ou une population quelconque, ushobora kugira ijwi ugamije guhindura cyane cyane ikiba kigamijwe muri ibi bintu mu by'ukuri ubugamije kuvuganira wa utarusanzwe afite ijwi kuri topic runaka avugira. Niyo mpamvu rero tuba tugamije kugira ngo duplede uburenganzira bwacu tugamije kuzana impinduka. Texte na nayo ntsivuga ngo le plaidoyer ou advocacy signifie donner une voix à un groupe ou à une population qui par le passé n'avait pas voix au chapitre discuté. Nous pouvons quoi, mon Dieu, kuri, ouvuga ni la ni ni wa ondo aru sanswe adapter espace, adapter ouvugiro, adapter ahagaragara zikibazoche ni omam uomono gomba kumvuga ni akugirango haze imenuka mujate kirezabios. Ikindi comment influencer le processus de prise de décision? Nigute wa influencer rero. D'abord, ukoma kubanza kumenya ikibazo, ukibaza ikibazo uko giteye, kubanza kumenya abugeza ikibazo abaribo. Nigute wa influencer le décider? Nigute kubanza guhitamo ni ryari baborda, ni bane neba, ni mu buhe buryo nkoresha? Nigute naba convincing kugira ngo le groupe cible mu byukuri iba yakumva ikibazo mfite? Nigute kandi ni bande bari potential kuri cyo kibazo ugiye kugaragaza, kuba identifier no kumenya le décideur politique ku kibazo ugiye kuvuga, utapa guhubuka usanga ubwire wari wese ikibazo, ariko ifosa bari identifier abo bantu bose. Kumenya neza abo bireba n'uwo kibazo kireba, kumwe introduza ukamenya kumubwira no kusobanura ikibazo cyawe. Ikindi ni suivre la phase de l'examen interne du problème, assistance personne influent. Ndakubwira ko mu byukuri il faut savoir ninde ugiye kureba, ninde ugiye gukontakta, ninde uri influent mu kibazo ugiye kugaragaza, ukamenya izo phase zizo ukabanza ukayexamina abo bantu ugiye kureba ni bande, ni iyihe institution iri clé, ninde bireba, ninde muntu ukomeye muri kiriya kibazo, ninde nabasha kumenya. Ibyo rero biza influencer imwe muri processus ya prise de décision ushaka kugira ku ntego zawe. Ni ryari kumenya ikibazo uzakigeza, ni ryari kizakemuka, uzagishikiriza nde, kushyira mu bikorwa ibyo utekereza bizashyirwa mu ryari, ibyo byose ukabidentifya ukabimenya uko bigomba kumenya. Rero hari opérationnalisation de plaidoyer ikogite, il faut d'abord créer des alliances, ni bande bireba, ni bande muzakorana, ni bande bakamarade muzakorana iyo advocacy, ni nabateye gute bafite qualité zihe, ni topic yihugiye kuganira, ni topic yihugiye gukorera advocacy. Il faut savoir d'abord identifier même les partenariats, ni bande uzafatikanye nabo muri iki kibazo, icyo cyose kizatuma ugera kuri formulation même des ressources humaines. Numara kuba identifier, numara nyo kuba crea, uzareba ikikenewe ni bande tuzajyana, uga forma un groupe y'abantu runaka uri influa kuri domaine runaka yari yose bigadufasha gukora ubuvugizi. Ikindi narabwiye ubushize ki formuliser même les faux, nta buryo wakora advocacy procedure à plaidoyer yose igomba kuba ijyanye no kumubiriza le fond mu byikora byose. Ikindi nta buryo wakora utikorera isuzuma, hazabaho muri operation goma no kuteganya buryo ki uzikorera suivre evaluation ya ubwawe, ese ibintu nkora bigeze kuri ye step bigiragana hehe. Muri uko gukrea rero creation des alliances cyangwa se le groupe de pression, ni bande une alliance, c'est un groupe de personnes ou d'organisations partagea le même vision, moi mufite intego zimwe, même objectif, kandi muhuje kuba mwadesida mutuellement
mugamije kugera ku ntego zanyu abo bantu rero doivent nécessairement être membres de votre syndicat ntabwo uzaje gufata une alliance d'une autre organisation professionnelle mudahuje ikibazo wari uza gufasha mu byukuri muri création ya groupe yawe ugiye gukora kugira ngo uzakore uvugize faut savoir bien identifier bien créer les groupes zizatuma umenya abarimo différents types d'alliances rero n'abantu faut d'abord les raisons zitandukanye qui sont composés d'individus ou d'organisations qui collaborent et s'entraident pour atteindre leurs objectifs respectifs et qui concourent à réaliser une mission commune. N'abantu mugomba kuba muhuje une mission, le raison muhuje ikigo muhuje iki muhuje association professionnelle muhuje fédération muhuje même mission kugira ngo mupartage abo bantu rero nibo muhuza ibibazo kugira ngo muzashobore kugera kuri objectif yanyu mwifuza kugeraho il faut savoir bien identifier imwe muri type d'alliance ni urwego rwarwo rwose rwashobora gufata une coalition yariyo yose membre de votre fédération baba imwe muri type d'alliance yatuma mushubasha kugera kuri resultat yanyu mwifuza indi ni groupe de pression runaka d'individus ou d'organisations et à des intérêts communs. Abo muhuje organisation yo groupe de pression nayo ni mwe muri type d'alliance yatuma ubasha kugera kuri resultat yatuma ubasha kugera kuri resultat ya lobbying and advocacy muri domaine yariyo yose. Reka rero tugaruke kuri étape de création des alliances. Ni gute ukrea ayo ma association ayo ma groupe ayo ma alliance agufasha kugera kuri resultat yawe. D'abord, il faut savoir identifier ces groupes. Niyo étape ya mbere kuba identifier ukabamenya ni bande tuzakorana bafite qualité zihe bafite ubumenyi buhe niyo étape ya kabiri est-ce qu'ils sont intéressés même niyo topic ufite iraba intéressé irabashimisha urumva ariyo iri alaine hari abantu ushobora kuzana muri lobbying yawe runaka ugasanga si kuri bo c'est pas intéressant ariko mu byukuri fo muri étape ya gatatu kubanza kumenya niba abantu bari intéressé cyakane muri étape ya kane ni ukuba definisa de définir buri participant wese ukamumenya ukamwanalyse ukamumenya icyazi n'icyo ashoboye n'ikazakora muri iki gikorwa cyose étape ya gatanu ni uku buryo bwo kubajera ibiganiro mukaganira nabo uburyo kimuzaganira muzakora iyo lobbying and advocacy ariko amaze kubaganiza partenaire clé bamwe mu partenaire tugomba kwifashisha mu byukuri ni uburyo ni mumbageza social media nari babwigushize les médias peuvent être un appui inestimable pour influencer les décideurs ni kumwe n'abakamarade hano muri presse tutabafite mu byukuri nta buryo twakora advocacy n'ubu mwanya turimo turabifasha dutambutsa iki kiganiro cy'ubuvugizi kugira ngo nawe udukurikiye ubyifashishe ubu buryo uganira igihe cyose wateguye imishyikirano runaka igihe wateguye advocacy runaka n'oubliez pas les médias s'il vous plaît izagufasha kugera ku bintu byinshi kandi media le media agissent comme des amplificateurs des données brutes le media bagezijwe kure cyane bagezijwe kure baravuga ikijyana baravuga bikagera ku bantu benshi cyarimwe abo ngabo sont des partenaires clés utagomba kwibagirwa mu gihe cyose uri mutegura ubuvugizi bwawe il met en relief et critique les données pour permettre de livrer l'information juste. Au fait, le média barayungurura bakanaliza bakamenya ikigomba kuvugwa n'ikitagomba kuvugwa bakamenya des informations juste bagomba gutambutsa ibyo ngibyo rero n'urwego utagomba kwirengagiza mu gihe cyose ugiye gufata kuremenya aba partenaires bawe ikindi le média badufasha kuanaliza même des risques bigabanya des risques kuri ba adversaire bacu plus kwabigeje mu itangazamakuru plus nabyo biraza mukoresha cyangwa se urwego runaka ushaka gukora ubuvugizi
yamara kubyumva mu itangazamakuru agatangira kugabanya le risque agatangira kumva ko mu byukuri hari ibyo yari kuvuga hari ibyo yari gusimbararaho ariko c'est entre guillemets ubwo itangazamakuru yatangiye kubijyamo reka ngabanye reka na miliyore niba ari cantine mwa reclamaga niba ari transport en commun mwa reclamaga mu byukuri l'employeur iyo mwatangiye gukoresha les médias nawe agira uko abyumva agatangiye kugabanya le risque teme yanyu ikumvikana cyane kugira ngo mubigereho rero nizihe uti tugomba kugira tuba dufite kugira ngo dukoreshe media dushobora gukoresha en communique de presse itangazo rigene w'abanyamakuru ngo n'ubuyo mwe twakoresha nubwo tutabatumiye ariko dushobora gukora en communique de presse tukakora dossier de presse tugategura neza document ifasha itangazamakuru kumvikanisha neza ikibazo cyacu tukaba twakoresha même de conférence de presse kuki tutakoresha inama n'abanyamakuru tugamije kugaragaza ikibazo gihari turimo tupledaho ikindi ni sonde z'interview tukakoresha interview n'abanyamakuru bakatubaza ibintu mubona ko murabibona gute ko murabibona gute ibyo byose izo ni za outils zidufasha kumena des relations avec le média média idufasha gutambutsa neza message yacu communiqué de presse dossier de presse conférence de presse les interviews ushobora gukoresha byose byadufasha kugera kuco twifuza pourquoi pas même no gutomira bira binyamakuru byandika navyo bigatambusa message yabo mu buryo mu byukuri icyo ushaka kugeraho ugitambusa wifashishije media bari abantu wifashishije kenshi muri plaidoyer mu gukora ubuvugizi narababwiye ngo les syndicalistes ou les camarades syndicalistes sont déjà formés et informés il faut kuba ha capacité bagomba kuba bari dofe dini capacité yo kuba wabategura ukabaha ubushobozi ukagira nyosiki ico bashoboye ukaelaborer un programme de formation ya kuri bo uburyo bakora ubuvugizi ni gute baka ukabianalize ukabishyira ku ruhande ikindi cyane ugategura iyo tegura ressources humaines tegura na moyens bazagenda gute bazaryiki bazanywa iki il faut mobiliser toujours les fonds la budgétisation et mobilisation des fonds s'il vous plaît ibi ubundi utegura planification yawe ya utegura les matériels ya utiliser ibyo byose iyo forma les ressources humaines goba kumenya programme bakoresha ni yihe bazakora bate bazakoresha ubuhe buryo bazakoresha ibihe bikoresho byatuma bagera kuri resita wifuza hanyuma ukabona kugira kuri execution y'icyo gikorwa ya formation ariko amaze gukora bira bintu byose il faut toujours tukirimo tumobiliza les ressources il faut faire la mobilisation des ressources ressources yamishobora kuba iri interne cyangwa iri externe mu kigo cyanyu mushobora gutanga imisanzu mukagera kuri fonds runaka yatuma mwiyorganiza mukagira budget ihambaye binyuze ku misanzu yanyu uswatse mushobora kwegera abandi bakamarade ba externe bakabafasha iyo resource externe nayo irafasha ikindi rero kumenya ku identifier izo za resources aho zituruka ibyo birafasha muri mobilisation des ressources ikindi kwelabora budget uzakoresha muri yo strago yose ukoresha advocacy ku identifier budget ibizakenerwa ibyo muzakoresha mise strategie muzakoresha mise ressources ibyo byose il faut savoir mobiliser et identifier no kumenya uburyo ki uzakora ukurikije ibyo ugiye gukora muri mobilisation ya ressources zawe ugiye gukora plaidoyer muri yo mobilisation rero des ressources ma friend comorete unkurikiye muri aranemiyu il faut avoir la persévérance de tout ce que vous parlez ntacho wageraho utakoze kubyihanganira kugira ukabihatanira ukabigeraho iyo mobile uja ku partenaire uyu munsi ntakwemera uyu munsi ariko u persévérer ukihangana ugakomeza ikindi muri ibyo bike ya mobilisation des ressources wa mobiliser que ça soit matériel ou financier il faut qu'il y ait une transparence mu byukora byose ugomba kuba mu byukuri ubikora mu buryo busobanutse nta mugamizi ziriho
ikindi ugomba kugira ngo ugomba kumenya ni connaissance de partenaire kamenya abafatanyabikorwa ni bande bawe muzajyana muri zo strago zose ikindi bagukeneho mu byukuri ubunyangamugayo nabo bantu bose fidélité dans la relation avec les ressources extérieures bagukeneye ubwo mu nyangamugayo kuri abo partenaire bose bo hanze abandi bo and the whole de l'entreprise abo bose bagukeneye ubunyangamugayo bwizerwa muri iyo relation nabo ba partenaire kugira ngo ugere kuri mobilisation des fonds ibi byose twavuze haruguru la persévérance la transparence la connaissance des partenaires la fidélité dans les relations avec le monde extérieur ibyo byose il faut kuba ufite mu byukuri ibyo byose nibyo bizagufasha kugira kuba wa mobiliser des ressources uzagufasha kugira ngo ubashe gukora lobbying and advocacy kindi twavuga ne suivez évaluation wara teguye wateguye ressources humaines wakoze lobby warabidentifié ariko rero suivez évaluation mu lobbying and advocacy yawe izagufasha kumenya nabori ibyo uri mukora ikindi ya des indicateurs d'apprécier même les indicateurs zishobora gutuma wikosora no gutaha kugira ngo bashe kugera ku ntego zawe neza ihaza indicateur les facteurs positifs et négatifs pour ajustement nécessaire kugira ngo ibyo uzakora noneho uzabikoreho mu buryo bwiza biba de juger les objectifs fixés par une analyse approfondie des problèmes à résoudre ibyo muri évaluation yawe mu byukuri bizagufasha kwisuzuma ubwawe no kubianaliza mu buryo bwimbitse kugira ngo ubashe kugera n'uburyo washobora gukemura ikindi kibazo cyavutse ariko ukoresheje nta buryo wakora advocacy udashizeho ubu buryo nabwo nka étape clé ya suivi évaluation yatuma ugera kuri zigita yawe ibi kandi bizagufasha rero kumenya ibyemezo ufata no kumenya uburyo wa ameliora intervention zose wagikora nimba wara n'uburyo wa mobiliser des ressources ibyose bizagufasha y'evaluation yawe sibwo evaluation izagufasha muri step zatuma bikorohera neza ibyemezo ufata no uburyo wa ameliora uburyo wakoze intervention uburyo washobora gukora changement muri advocacy izarizo zose urimo kora ngizi rero etape zatuma muri suivi evaluation zigufasha kandi neza indicateur kandi zadufasha kubimenya bidufasha kumenya l'existence du changement ibyahindutse ni bihe ibyo byonyine nayo ni indicateur kumenya uburemere bw'ikibazo cyari gihari iyo wisuzumye iteka umenya uburemere bw'ikibazo kiri n'uburyo wa ubwa ukiyevaluwa ukijija ukareba manota wakwiha mu byukuri sonde z'indicateur iyo uri mukora wikora evaluation bwawe iragufasha kandi bigufasha peut-être aussi quantitative ou qualitative muri les indicateurs d'évaluation zishobora kuba ari ibifatika cyangwa se ari ibintu ushobora kubona qualité yabyo yumvikana izo ni za indicateurs za evaluation ukoresha kandi rimwe na rimwe ni ibintu biri vérifier iyo wikoreye evaluation ireba niba biri verifiable ese mu byukuri ibi nakoze rema umuntu yameze ese ibi biganiro nakoze ese iyi advocacy nakoze rema nabipima navuga ngo nageje uzi kumara umwaka dans une entreprise utarakora lobby cyangwa utarakora advocacy n'ikintu na kimwe ubwawe byagupermeta kwimezira ukiverifia ukareba icyo wagiye ugeraho ingero twavuga par exemple ubwo ushobora kwipimira ku nama zitandukanye nk'urugero inama zitandukanye yaranemi yakoresheje mu bigo yakoresheje muri leta yakoresheje mu banyamuryango babyo ubwayo ni indicateur ni mesure za indicateur ukazi evaluwa ikindi washobora kugira ese ni inama zingahe na nkora advocacy nkora plaidoyer nahuye n'inzego za leta kangahe nahuye na mipotra kangahe nahuye na ministre kangahe kugira ngo ibyo bigufashe kugera nawe kuri za indicateur de produit wagezeho bizagufasha ibyo byose rero sont des indicateurs clés washobora kumenya ko nakoresha inama zingahe naki na sejije inzego za leta kangahe nkora advocacy ibyo byose
bidufasha kugera ikindi nkindi urundi rwo natanga augmentation salariale annuelle des infirmiers infirmières des hôpitaux muri 2019 par exemple niba cyo giye mwatangiye kuzamurwa mu ntera nayo ni indicateur ya négociation ya wakoze ya plaidoyer ya wakoze uki évaluer sur base des réalisations sur base y'ibyo wagezeho sont des indicateurs zagufasha niba kumenya ngo ese izi nabigezeho ku rugwero narugezeho kuki ikindi par exemple ingero nimo ntanga ni ingero zagiye ziba yigiye par exemple twigeze tubuza ko kwavukoza ubuvugizi ku mugore wonsa n'utwite cyangwa se umukozi we umugore utwita wagiye muri wabyaye wagiye muri congé de maternité ataka ata habwa takatwa 20% de salaire ahubwo agahabwa totalité de salaire ibyo ni byavuzwe mwabikoreye advocacy ubu ngubu j'espère bien que buri mukozi wese wa mudamu wagiye muri congé de maternité afata totalité de salaire sont des indicateurs za plaidoyer za advocacy wagiye bigeraho kandi nawe ubwawe wakwisuzuma ugasanga wagiye bigeraho par exemple ukasuka kareba tese mu kigo cyanyu nari mfite taux de participation y'aba infirmier urugero ukaba wakwievaluer taux de participation des femmes dans des réunions syndicales ibyo nawe ukievaluer ukavuga ati muri uyu mwaka muri syndicat de base ya niveau d'entreprise naronsa abandi banyamujyango kotiza ota le femme ota nabandi bakamarade bangana gutya ibyo byose sont des indicateurs zatuma wievaluer kubyo wagiye ugeraho kamarade mbabwire ko mu byukuri ibi byose tuvuga biba bifite source d'identification ibi byose kwavugaga za indicateurs kwavugaga ziba bifite source de verification source ya mbere ya verification ni source de rapport interne rapport dukora za buri kwezi za buri gihembwe za buri cumweru za amasayansi syndicale twakoze ya de rapport aniwe zira zose bidufasha niyo source de verification ama indicateur twagiye tugaragaza media ishobora kubivuga nayo ikaba ni source de verification dore byatangajwe n'ikinyamakuru runaka byavuzweho nubwo twabigezeho ya de rapport d'enquête ishobora kuza mu maraporo ese ko twumvise mukora advocacy kuri iki reka tubikoreho raporo runaka d'enquête turebe icyo byagezeho umushakashatsi ashobora kubikoraho son de rapport de recherche na zo se son de source de verification sur zatuma ubigeraho cyangwa se statistique même de service mu bari w'abanyamuryango wari ufite barazamutse kuri iyi level ufite ibitabo ufite de rapport de statistique y'ama service uburyo ki wagiye ubigeraho par exemple les conditions de ménage ubuzima bwabo wavuganiraga bwarahindutse bishingiye kuri recensement général de la population yakozwe habaye ibi n'ibi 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 icyo wakoze wa advocacy rero gishobora kugaragazwa n'aya maraporo atandukanye yose sont des sources de verification yatuma tumenya ibyo byose il y a des documents techniques ibyo byose dukora bigira des documentaires ibi biganiro bizagumaho imyaka ingaho uzareba kuri channel za RNMU ibiganiro bitandukanye de documentaires zitandukanye zagiye zikorwa sont des sources de verification ko twagiye dukora uburyo wakoresha plaidoyer n'ubundi wakora cyangwa se nyandiko mvugo z'inama zitandukanye zirabigaragaza ko twagiye tugera kuri ibi n'ibi tugira hari amategeko ya sosiyete hari amatexte ya sosiyete hari amadekre ya sosiyete hari ama ministeri odas amateka ya ministeri ya sosiyete twavuze ubuvugizi ibyo byose sont des sources il y a un adage qui dit c'est que le message de plaidoyer tugomba gutanga hari umuhanga wabivuze ndabisoma uko byanditse yaravuze ngo ce qui se conçoit bien s'annonce clairement et les mots pour le dire viennent aisément muyandi magambo muri ibi byose twavuze biterwa na message wateguye kandi message iteguye neza yumvikana ifite amagambo atari complique yumvikana neza ishyirwa no mu bikorwa neza muyandi magambo iyo tukora plaidoyer ifo gutegura message nziza zumvikana zitagoye abushaka guha message kagira mbabwira bakamarade ejo nejo bundi nukora mu byukuri message runaka ushaka gukorera ton superieur hierarchique iyo message igomba kuba yateguwe neza
yumvikana amagambo asomeka yumvikana mu buryo bwose bashobora kwitanga message reka mbabwire nibura 5 étapes 5 remarques di message zatuma tugera dutambutse ubutumwa neza kuba twifuza le contenu du message yonyine ubwayo ubuge wayiteguyemo ugomba kuba yumvikana le langage ikoreshamo utambutsa mu message uravuga aho tuvwa uravuga ambwa bas uravuga ute ibyo byose ni message ubuge ukoresha ukora ubuvugizi nabyo birafasha kugira ugere kuri iki la source ni he wakuye message iyo message urisire utambukije ko ariyo forme ya message nayo ubwa cyagatanu ni umwanya ubigari utambutsa iyo message birafata umwanya unganute biratambuka ryari ibyo byose ni ama étape ni ama element twavuga yashobora kugufasha ikindi ni buryo narimvuze haruguru uburyo wandika message la rédaction du message le message doit être conçu précis et clair cette rédaction doit être concise précise et claire construction des messages doit être simple. Le développement du message igomba kuwa doit convaincre les gens. Et la conclusion même du message doit responsabiliser le décideur. Uburyo soza message yawe mu byukuri uwo bireba arumva ko ari iki washakaga kugeraho. Komorede unkurikiye ndagira mu byukuri uburyo wandika message la rédaction des messages igira uko yandikwa izi document muzajya muzisanga muri archive za RNMU zibafashe yukora research nuja gukora advocacy ku bintu runaka vene respecte les étapes la méthodologie n'uburyo wandika message ukurikije ibiganiro byose biba byaratanzwe bizagufasha hari ni adage bwo ngo la théorie de la communication doit guider l'élaboration et la présentation de tout message de plaidoyer. Au bout du communique, nous avons un message. Nous avons un guide l'élaboration et la plaidoyer. Au bout du vitoire, au bout du vuga, au bout du zguja, au bout du ibyo byose bizakugida kugira ngo message yabugere kubo igomba kugeraho message rero ya plaidoyer igomba gutira attention de tout le monde eh iyo tangazo ritambutse n'ikibwa rivuze kuki ika insiste l'intérêt de tout le monde par exemple à la télé hari tangazo nimo mbona rimo ritambuka ngo turasaba kurengera infamie une jeune fille amie du travail turatifia la convention sanona irengera umukobwa n'umugore ku kazi ni flash information y attire attention de tout le monde ça suscite l'intérêt twese tugahita tureba kuri télévision ah il y a une convention barimo bakorera umuvugizi kugira ngo iberatifie irengera umugore n'umukobwa ku kazi ibyo byose rero message de plaidoyer igomba kutira attention de tout le monde mu byukuri ah voilà niki twardukeneye niki twakwifuza kugeraho le message ije hageze mu byukuri twadukeneye ko abaforomo n'ababyaza bacu bavuga iki bakora iki ça c'est le moment et les gars turi muri campagne zitandukanye ubu ngubu turi muri champ il clair ya RNMU members muri abaforomo n'ababyaza muri kuri télé ko murakora akazi hirya no hino pourquoi pas ne pas plaider ko condition izi nizi zahinduka pourquoi pas même utasaba iki niki niki ubu mu byukuri tout ce que pouvait demander message yose watanga ya provoquer le désir de décider kagira ngo nkubwire camarade umurikiye message yawe igomba kuba imeze utyo ikindi cya gatatu nuko igomba gupuse abafata ibyemezo bakabifata kavugwa abo bireba ababishyira mu bikorwa nibande bakabyumva ibyo byose niko message yawe igomba kuba iri attentif iprovoquer le désir ipusa même kuba décider politique ubyo bayishyira mu bikorwa
izo ziri mu nshingano ya ukamarade aranene iyo meba yarantere nizihe nyungu dukura muri lobbying and advocacy nta kindi mu byukuri kwa kibazo ni uburyo dutegura de strategie zatuma hazaho changement de comportement kwari dukeneye kwiki niki gihinduka c'est ça l'intérêt de lobbying dukene ko imyitwarire ni ihinduka niba ari horaire de travail dukene ABCD ko bihinduka ni za stratégie zigamije changement d'attitude et de comportement ibintu bigahinduka twifuza ko twabihinduka ikindi nuko mu byukuri iki kiba kigamijwe gukora lobbying nuko hazaho apporter un soutien ou une action runaka kugira ngo niba turimo tuvuga ngo working hours amasaha y'akazi ku muforomo no mubyaza ni menshi nuko dukeneye ngo niba twakoze lobbying yama extra hours yama overtime avaho bishyirwe mu bikorwa ko amasaha y'akazi mu byukuri yabaye respecté la semaine de 45 byashyizwe mu bikorwa ibyo byose ni inyungu dukura muri za lobbying no muri advocacy ikindi rero impamvu dukora lobbying ni ukugira ngo tumene pression au décider qui influence la prise de décision en disant les raisons des alliances ni cyano tunyuramo ni uburyo tucamo mu mpamvu dukora za lobbying ni ubu buryo ni pression tuba twashize kuba décider ba kugira ngo tubashe ku influence changement binyuze mu marezo yacu mu alliance yacu mu organisation yacu mu association yacu ibyo bizatuma ibyo iyo niyo nyungu dukura muri za lobbying advocacy kandi lobbying ni mwaye ni uburyo bwiza budufasha mu byukuri gukora plaidoyer mbere yuko utangira plaidoyer ese ndavugana nande banze ukore lobbying ni uburyo budufasha kugera ku cyo twifuza neza aho wanyura kuruware yose wanyuramo inzira zose wanyuramo kugira ngo ngere kuri resultat za advocacy washatse kugira kandi intérêt ya lobbying nuko ari activité qui se mène en groupe ce n'est pas seul taburinya kamwe ibintu byo kureka muri wenyine please camarade ndakabigukuremo no igihugu cyacu kira dusaba ko nta gukora uri wenyine nta kwigwana uri wenyine il faut travailler toujours en groupe d'autres termes se s'organiser en coopérative niyo mpamvu natwe s'organiser en association professionnelle niyo mpamvu umuforomo atakitiza ku giti kiwe ngo abwire directeur général oh voilà ceci vous partez en groupe sous la représentativité syndicale mukagenda mukagaragaza icifuzo cyanyu nuko iyi activité iciza cya lobbying c'est une activité qui se mène en groupe. Lobbying ni outil utilisé par les groupes de plaidoyer. Ni igikoresho dukora kugira ngo tugere ku rwego rw'icyo dushaka gukorera ubuvugizi. C'est ça l'intérêt de lobbying. Différents types de lobbying n'izi. Hari lobbying iri direct. Ahubone umuyobozi, oh camarade, nabwiye ko la revendication est toujours pertinente à un syndicaliste. La main est toujours levée. Direct ukabona oh mon chef mon supérieur hiérarchique ndabona ibi nibi twabwira ariko déjà aho muboneye ukaba wamwataka ukamubaza direct exposé verbal ukaba wamubwira mu byukuri icyo ushaka kugeraho ikindi ushobora kunyura muri opinion publique ukakoresha abantu bakandika de pétition les membres camarades syndicalistes bakandika petition turashaka ke 60 ini hinduke nu bakagura sa petition izo ni za différentes types za lobbying hein iyo mundi lobbying ushobora kuzikorera au sein des instances d'une instance de décision ku rwego rufata ibyemezo runaka naho wahaca ukakorera lobbying ukagera kucyo wifuza ba communauté runaka ukabifatira kugira ngo ugeze ku rwego ukuraho iyo resistance bihari ariko wakoresha de décider politique de décider communautaire ama association runaka babandi bafata ibyemezo muzafashe kuri kifuzo nshaka gutambutsa muzafashe kuri message nabonye mu byukuri dushima icyemezo cyafashwe ejo kigabanya coste y'imisoro y'ubutaka yakozwe
ubutura kumwe ni wazamuye igicifuzo aravuga aravuga agaragaza impamvu agaragaza impamvu uyu munsi twese turagendera kuri proposal y'umutura kumwe wazamuye igitekerezo cyacu kugeza ku myaka ya president wa republika uyu munsi acha muzindi nzego nyanyura mu parlementaire nyanyura muri za transparency rwanda uyu munsi mukuri igihugu akaba yumva icyifuzo cy'abanyarwanda imisoro ikaba yagabanyije inzira nyinshi wanyuramo par de décideurs politiques de décideurs de leaders communautaires abo bose wabanyuramo kugira gutambutse message yawe kandi mu byukuri ukagera ku cyo ushaka kwifuza quelle que soit la technique utilisée. Lobbying iteka exige une définition claire et précise de l'objet du lobbying. Ibyo ukora byose mu byukuri ugomba kuba uzi neza icyo ushaka kugeraho n'intego ushaka kugeraho. Tekiniki wakoresha byose utarasobanukirwa neza i advocacy ugiye gukora icyo ugamije gukorera lobbying nta buryo. Ibyo byose ubu tekiniki yose wakoresha ifo mu byukuri kubanza kumenya neza gusobanukirwa neza l'objet ya lobbying, intego yugiye ku lobbying ni iyihe yatuma ugera ku resultat yawe. Kugisobanukirwa neza bizatuma ugira kuri iyo ntuzi. Determination de public cible, uburyo abuvuganira babyumva ni gute. Une définition claire de la stratégie qui tienne compte du texte social et politique entourant la défense des intérêts de l'organisation. Ibyo byose kumenya neza icyo inyungu rusange ya organisation ya ugiye kuvuganira yifuza ni iyi. Kumenya public icyo yifuza ni iki. Public cible ni baba kamarade bawe, ni baba n'ubose uri mukorera advocacy, no kumenya icyo bashaka, no kumenya icyo bashaka kutahinuka ni iki, que ça soit contexte social ou contexte politique. Ugamije mu byukuri kudefenda les intérêts de l'organisation, nta buryo wapfa kubikora gutyo utabi yakoreye iyo analyse personnelle. Ikindi kugira ngo izindi type za lobbying ukoresha ifo necessaire kumenya icy'amategeko abiteganya. Ese bingiye ku negosia c'est legal, hari icy'amategeko kabivugaho. Ndakoresha ubuhe buryo kugira ngo ntange imbutsi y'ikominikasiyo, ifo kumenya neza reglement ke urakurikiza ayo mategeko, guhita mutamo amategeko uzakoresha, ni izihe reference uzakoresha kugira ngo ukore lobbying yawe. Reka mbabwire cette raison pour s'engager dans le plaidoyer. Raison ya mbere ni uko votre voix compte dans la démocratie. Urakenewe wewe nka membre d'organisation. Role yawe ni capitale muri processus ya yo kugira mugere ku cyo mushaka kugeraho. Ijwi ryawe ni ngombwa, imwe muri raison kugira ngo wiyangaje muri plaidoyer nuko ijwi ryawe ari ngombwa. Ukandukire kumenya ko kuinfluence les décideurs, abafata ibyemezo hagamijwe impinduka ni inshingano yawe. Ikindi kiba kigamijwe ni ukumenya mu byukuri niba abo bantu uri mubwira aribo ba décideurs politiques bafata ibyemezo ku kibazo uba wagaragaje. Bagufasha no kumenya kandi les décideurs ont besoin de votre expertise, bakeneye kumenya kukumva no kumva icyo ushoboye kuvuga no kumva ese ibi umuntu karavuga ibintu bifite sens, bifite logique, ukavuga ibintu mu byukuri mu buryo ushobora gukonvensinga decider abuvuganira abusaba service abuvugana kugira ngo ibintu bihinduke nibandi. Kandi il faut que kumenya neza ko vous pouvez même faire la différence avec vos valeurs, défense des valeurs et des causes pour faire la différence. Il faut toujours marquer la différence mu byo uri mukorera lobbying byose byose bikagendera muri ya legal. Cyagatandatu, vous découvrez les autres membres du syndicat ushobora kwiassocier hamwe bakagufasha gukora iyo lobbying. Toi tu n'es pas seul, n'abandi bakora ibintu.